bisaba umuntu bishurirwa akabibwira abantu. Ngaruke kwa Riziki waruvuze kandi amakuru ntabwo arayo natoraguye ntabwo ari umuntu nayumvanye yego n'ijuru ryavuganye nanjye yego ubukwe bwa Riziki burahari kubera ko igihe cyo gushaka cyageze igihe cyakarande cyarangiye igihe bamufatiyeho ijambo cyarangiye yego imana amaze kumubohora abantu nibatungurwe abantu nibaze kwikanga babonye hari ibintu bibaye muri zimpera z'uyu mwaka cyangwa mu ntangiriro zaro hari ibintu bihindutse hari ibintu bihindutse bakajya kumva bakumva ngo ibya wa muntu bitaga kwa shaje imana yamutabaye kuko ni gihe cy'imana kuri we bamufashe w'ijambo bamuvuga uko bashaka ariko reka nongere mbisubiremo ku gihe cy'imana kije kuri we ise yararaguje iwabo habaye ibi bakaza gufata bimwe mu bishyingirano bakabimurikira za mana ziwabo yagenda hahandi bamanitse igisabo nicyo babitongereye hariya ya myenda yambaye bayimurikiye babanje kugira ibyo bayivugira uko yambaye wa mwenda yego agashwana n'umugabo uko wa mugabo yinjiye mu rugo yakubita amaso cyagisabo yinjiye ari umwana mwiza aho yiriwe yiriwe ameze neza ariko kubera ko mu bishyingiranwa hagiyemo kabutindi sha akigikubita amaso agahinduka agatangira kuvuga nabi akagira umugisha akagenda guhera ku munsi wa mbere umve kuntu karanda ari mbi urugo rugatangirana intama hari aba mama badukurikiye uyu mwanya ibi bintu bibaho byaje guhera ku munsi wa mbere agatangirana intambara mu rugo n'umugabo akajya yumva ijwi rimubwira ngo uru rugo si urwawe igitambo gisenywa n'ikindi gitambo igicaniro kivuguruzwa n'ikindi gicaniro erega aha niho abarokore tuguye aho ngusuze we wakoze subscribe ku murage wa Bera TV manigo mugisha cyane turabashimira mwebwe mwese murebe ibiganiro byacu ndetse mukanabisangiza abandi nta kindi kitubesheje hano ni ijambo ry'Imana ndetse no kwagura ubwami bw'Imana amazina njye nitwizere kongiye kugirirwa umugisha wo kuba twabonye undi munsi nawe aho uherereye nizere ko umeze neza nyagasani akurinze neza nimba hari ibikuruhije nimba hari ibibazo uri gucamo ushime Imana ko yakoze n'icyo ukaramuka amahoro naho ibindi byose biraho Imana izabikora gusa reka tukwifurize ngo ikurebe neza ishyira amashimwe mu ruhande rwawe ndi kumwe na mushomba Xavier Yesu ashimwe paste Yesu ahimbazwe umeze neza ndashima Yesu ndebe inyuma rwose umeze neza ariko no mu mutima sava wambaye neza no mu mutima sava ninde wabigize mu ruhare kuba gusa gutyo neza uyu ni umudamu wanjye Mukandayisenga Isabel Isabel Imana imuhumugishe akwambika umukozi w'Imana gutyo cyakora ntakubeshye ako gastire nagakunze none uburyo agafuka kadozi umbajije ngo ibi ngibi wabikura he ntago mbizi birahomekora neza tubyumve ntago mbizi umbajije ngo byavuye he nuko nyine njya kubona nkabona babiteguye yaziye igihe ubwo buduteshya ari twe tutarashaka ariko Imana izatugirira neza harya uracyari umusiribateri harabura iki ubwo turi busenga turebe ibibura ntabwo nasohoka muri kwa mutambyi tutabanje kumva uko bimeze mushumba ubwo umeze neza natwe tumeze neza reka dusenge ubundi tugaruke amen nanone turagushimiye ku bw'uyu mwanya mwiza uduhaye ducishwe bugufi no kuvuga ngo icyubahiro kibi cyawe turi hano imbere y'izi kamera imbere y'abantu baduteze amatwi benshi cyane abo tuzi nabo tutarabona reka ntabari twebwe ahubwo abari wovugana nabo kandi imitima yabo yururuke biciye muri twebwe urakoze kugiye kubikora mu izina rya Yesu amen.
Amen. Imana ni nziza cyane. Pasteur reka twanzikire kuri iki ngiki. Tumaze iminsi tubona abantu bamwe bavuga ngo karande imivumo ku ibintu byinshi bitandukanye ari nazo za karande nyine zituma ngo umuntu atabasha gushaka vuba bijya bibaho kuko hari ibintu bigenda byizingira ku muntu ariko ntabimenye ariko wakwinjira mu mbaraga z'umwuka ukabasha kubihishurirwa ese koko izi mbaraga zibaho zirwanya abantu b'Imana bituma batabona imigisha yayo mbo urakoze cyane Imana iguha umugisha karande bisaba ko uyisobanukirwa bisaba ko uyimenya karande ni indwara y'inkomoko yego iva mu muryango ikambukiranya ishobora gufata ku gisekuru n'igisekuruza mu myaka irenga ibihumbi igakurikira n'umuntu byaravuye ku muntu umwe gusa umuryango wose ukandura icyo bita karande nyine ya karande rero ibaho yego reka tugaruke noneho ku butumwa wigeze gutambutsa ku bitujya tubona abantu bamwe batinda gushaka wababaza bakabyita ko ari ubushake bwabo abandi wababaza bakakubwira ko ari ubushobozi butaraboneka abandi wababaza ukavuga ati nanjye sindabitekereza ariko bamwe bajya mu kirere cy'umwuka bati nyamara si gusa ahubwo ndabirangarura ku butumwa wigeze gutanga ku muntu bita umuhanuzi w'Imana umukozi w'Imana Riziki Chantal uvuga uti ndabona nyamara agacu ko gutabarwa ndabona agacu k'ibyishimo arenda gukora ubukwe harya namuvuzeho wigeze kumuvugaho mbo tuba twabonye byinshi twavuze byinshi yego yego hari giye ubutabyibuka ariko buriya abantu ntibakababeshye bababwire ngo umuntu yatinze gushaka kubwo ubushake bababwire ngo umuntu yatinze gushaka kubera impamvu y'Imana oya bibirira vango si byiza ko umuntu aba wenyine yego iyo ni Imana ni Bibiliya yabivuze igihe Imana yasuraga Adamu Adamu arakoproninga habwira Imana ngo kubera iki wandemye njyenyine Imana nayo iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine reka muremera umufasha umukwiriye buriya nawe hari umufasha wawe ugukwiriye rwose Imana imuzane uwo muzimu wa karanda akwiriye gucika ukamubona yego hanyuma ntago tuzi muri plani y'Imana ari imyaka ingahe kugira ngo umuntu ashake ariko ku mategeko y'u Rwanda hariho 21 aha ni ku musore ego ku mukobwa we kopka ako bose ni 21 21 ku mukobwa kuri bose ariko mu musare 23 byaba ari ko nuko maze gusaza niyo mpamvu uri muragira ngo uvugire bagenze 21 yego niyo amategeko y'u Rwanda ategeka ubuho barabyoroheje uwa 18 ashobora kujya kubisaba bakabana yego hanyuma ukibaza ngo niki gituma uyu muntu yuzuza 21 akagira 23 nk'uko warubivuze akagira 35 hanyuma atangira arambagizwa guhera kuri 15, 16, 17 akajya yumva wa mwuka wo mu muryango umubwira ngo hoya ubikurikiranye usanga iwabo nyirasenge sa nyina wabo yarapfuye adashatse nge ubwanje nigeze nsengera umwana w'umukobwa ashobora kuba ari buze kutwumva nange ndavutsoka mano nsenge ya wibu yigaga ibutare yego hanyuma icyo gihe twasengeraga ku kinamba ni ibintu biba byabereye mu rusengero hari abantu babyibuka yego ntangiye gusenga abadayimoni bamwivugiramo ko ise wabo yapfuye
hanyuma bagiye kumushyingura gushyingura se wabo bafata ubutaka bwo kumva ya se wabo babushyira mu gacuma k'inzoga barabucyura babushyira mu gacuma k'inzoga basomesha wa mukobwa ise wabo yapfuye atarashatse bafata wa mwana w'umukobwa bamushyingira wa wundi se wabo n'ibintu biba byabereye mu rusengero no kuvuga ngo uwo mwana w'umukobwa se wabo yapfuye adashatse ubutaka bwaho bamushyi bwo kuyamva yego barabufata abagome barabufata barabutahana iwabo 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 na hano ubwo ari abantu bakure iwabo n'ubundi kugirira nabi saba ari uwakure iwabo barabufata babushyira mu nzoga yego babuha wa mwana bamumurikira wa muzimu baramubwira ngo nguyu umugore tuguwaye uko yaryamaga kandi hari abantu barimo batwumva bagiriza inzozi bagira bene ibi bintu barota basambana barota inzoka zibarya barota biruka ibisimba inka zibica barota basubiye iwabo iyo bavuka hanyuma uko yaryamaga iwabo hazaga ipusi ngo akaboni agatotsi kakamutwara ngo akaboni ipusi yinjiye munsi y'urugi uko ipusi yinjiraga gutyo yahitaga agenda muri ya pusi hakaza ishusho ya wa mugabo akamusambanya saa kumi n'imwe mu gihe abantu bakanguka ngo akabona ya pusi irasohotse iragiye abimarana igihe kandi yarasengaga hanyuma muri ya mwanya wa deliverance njya ngira mu rusengero nibwo nagiye kubona mbona umukobwa yikubise hasi iyo ngeza aha njya nkondana abantu bitwa abakozi b'Imana ariko batemera ko abadayimoni babaho ariko impamvu batabemera navuze ngo bitwa rimwe na rimwe nabo baba bafite imbaraga zabo bakorana nazo badashobora kwemera ko bazisebya nyine uko twari mu iteraniro ibyo ni ibintu byabaye wenda hari abantu bari buze kwandika muri commentaire babibonye yikubita hasi abadayimoni bivugiramo bamwivugiramo ko ari uwo nguwo se wabo yego icyo nari nshatse kuvuga ni ikirero hari ibintu biba byarakozwe mu muryango ugasanga iwanyu hariho umuntu wapfuye adashatse yego yapfa adashatse bakabona wa muzima zabamara bo bakagufata bakamugutongera bakamugushyingira umuntu akaza akakurambagiza bwa mbere bwa kabiri hari ukubwira ngo njyewe ngo naramubonye ngo numva simwishimiye abandi bati hari n'igihe bipfa neza ubukwe bugiye kuba biri hafi aho niho nari ngiye kuvuga undi akakubwira ati njyewe naramubonye mbona ntago turi guhuza undi ati noneho uyu munsi akakubwira ati njye naramubonye ati natangiye mukunda ariko nyuma nza gusanga tudahuje ubwoko ndamureka akaguha impamvu mu by'ukuri ntabwo ari we nizambaraga zo mu miryango iwabo yego hari se wabo wapfuye waguye ibunaka hari nyina wabo wabyagenze uko nguko zambaraga zikamukurikirana zikagenda zimwimira kugira ngo atinjira mu mugisha wiwe yego tukiraho hari nundi ushaka ubukwe bukaba pe ariko kubera wa mwuka wa karande wo kutubaka wa mwuka wa karande wenda yasenze yagize umugisha yasengewe yasenze arashatse cyubuko cyo kirakemutse rimwe na rimwe bikaba bitunguranye kuri by force bamuhatirije kujya mu murenge n'intambara inkwano zabonetse bigoranye ku munsi wa nyuma w'ubukwe yasohotsemo iwabo mu nzu hagombye kuba w'intambara yego akagira umugisha akagenda guhera ku munsi wa mbere wumve ukuntu karanda ari mbi urugo rugatangirana intama hari abamama badukurikiye uyu mwanya ibi bintu bibaho byagiye guhera ku munsi wa mbere agatangirana n'intambara mu rugo n'umugabo akajya yumva ijwi rimubwira ngo uru rugo si urwawe ikintu cyose akoze akumva ijwi rimubwira ngo erega uru rugo ntabwo uzarubamo ese wakwiviriyemo ukagenda
kubera iki hari byakozwe we biramukurikirana byakozwe atabizi we biramukurikirana hari nabandi babiherekeresha muri bya bishyingiranwa bya birongoranwa batanu aho niho nagera ngo tugere kuko na bibiri Ezebeli ukuntu yimukanye bigirwamana muri akabijyana muri mari mu bishyingiro naho tugera ngo twumve hanyuma igihe cyo gushyingirwa iwabo bafite ibintu bakoreraho cyangwa bafite ibintu baciririye imihango imihango ya gipagani kubera ko uyu muntu niba bimubwira ntagari bubyumva shabara no kutabyemera nta nubwo ari bubyemera yego ariko mama we yararaguje ise yararaguje iwabo habaye ibi bakaza gufata bimwe mu bishyingirano bakabimurikira zamana ziwabo yagenda hahandi bamanitse igisabo yego nicyo babitongereye hariya ya myenda yambaye bayimurikiye babanje kugira ibyo bayivugira uko yambaye wa mwenda yego agashwana n'umugabo uko wa mugabo yinjiye mu rugo yakubita amaso cyagisaba yinjiye ari umwana mwiza aho yiriwe yiriwe ameze neza ariko kubera ko mu bishyingiranwa hagiyemo kabutindisha akigikubita amaso agahinduka agatangira kuvuga nabi ibi bintu rero biragoye kugira ngo upfe kubimenya abantu bapfe kubisobanukirwa bisaba nyine ku bisaba imbaraga z'Imana bisaba umuntu bishurirwa akabibwira abantu ngaruke kwari ziki waruvuze kandi amakuru ntabwo arayo natoraguye ntabwo ari umuntu nayumvanye yego nijuru ryavuganye nanjye yego ubukwe bwari ziki burahari kubera ko igihe cyo gushaka cyageze igihe cyakarande cyarangiye igihe bamufatiyeho ijambo cyarangiye yego imana yamaze kumubohora abantu nibatungurwe abantu nibaze kwikanga babonye hari ibintu bibaye muri izi mpera z'uyu mwaka cyangwa mu ntangiriro zaro hari ibintu bihindutse bakajya kumva bakumva ngo ibya wa muntu bitaga kwa shaje imana yamutabaye kuko ni gihe cy'imana kuri we yego bamufashe w'ijambo bamuvuga uko bashaka ariko reka nongere mbisubiremo ku gihe cy'imana kije kuri we siwe rero ntabwo ari we wabishatse munaganiriye ntago yakubwira ko batamurambagije ahubwo hari ikintu kiba cyarabaye icyo kintu kitarasenyuka Jerry icyo kintu kitarakurwaho biragoye njyewe narambagije abakobwa benshi reka nshimire madamu wagize neza akemera ko twubakana ariko narambagije abakobwa benshi yego benshi cyane yego benshi yego uwo mbwiye akandeba kamera ku kirenge akazamura kareba uko ndeshya akigendera hakaba babyemera byagera hagati batese ufite iki kandi koko ntacyo nari mfite ariko nje busije nabivuze kuri radio mbwira abantu ko nyangira nivuga butumwa ku wa gatanu saa kumi kuri radio umucyo no ku cyumweru saa kumi n'ebyiri za mu gitondo mujye mushyigikira iki kiganiro mugitere inkunga mugihe amafaranga kugira dukomeze bajye banagikurikirana ku cyumweru saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kuri radio umucyo no ku wa gatanu saa kumi z'umugoroba hanyuma narasenze mbaza impamvu Imana irambwira ngo hari umuntu watwaye ubutaka bw'ahantu nahagaze mushumba ibi bintu by'umwuka rero bisaba kugira ngo abantu babomore bagende bacengere bajye mu kindi kirere cy'umwuka kuko wavuze ku kantu ukomoje ko kujya mu bishyingiranwa abantu barabizi neza ko umukobwa yego ajya kwitoranyiriza ibintu agura ariko bakamupangiramo n'ibindi aho birangyana binjyane ku kintu bita umuhango wo kutwikurura
nabonye hari nabo bakatudusatsi gutya twinyuma bakadupfunyika muri noza muri muri papier mushare urumva ndo mu photographe mba narabonye byinshi bakadupfunyika mu muri muri papier mushare bakaduha ngo nyirasenge ngo nadutahane ibintu nk'ibyo by'imihango y'ibyo bintu ari ya mata ubwayo babasomesha bantu bajya bavuga ngo nta urogera mu mata ngo nta uroga mata ariko amata niyo barogesha iyo cyane rwose iyo umva ngo bagaburiye abakura mbere babahaye inzoga babasomesheje amata ese sa mata nyine burya na mata ari ya mata babasomesha kirya gihe bajya kwicara ku buriri ngo banyirasenge baje aho ngaho eh babakikize hariya abantu bahitondere bari abantu bose baba bari hariya ntagara abakristo oya ntagara abagenzi bajya mwijuru ntago bakijijwe bose uranyumva neza harabaje bafite ishyari ry'uyu mukobwa ugiye gushaka cyangwa umusore warongoye cyangwa uyu musore warongoye yego hari imbaraga ziwabo w'uyu musore batigeze bamubwira yego bigomba kandi ba bigomba kugira bagomba kumusigira ntibari bubimubwire kuri aba mukikije hariya rero hari ibyo basiga bahakoreye aha aho icyo kirangana kinjane ku kintu kitwa ngo twebwe se ko twakijijwe tukaba twumva ubukwe bwacu busengeye nta nzoga zagaragayemo byose byari byejejwe ariko twibwe ko imiryango yose dukomokamo ntago bakijijwe abantu batibaza byinshi ngo bwo naba pagani gusa oya ntago ari abapagani icyo kiraza kunzana batwaye ubutaka bwaho wahagaze nahagaze urumva abantu Imana irambwira ngo babujyanye kugira ngo ntazashaka kandi nari urumva hari amavuta umuntu ahagararamo ukumva ni ngombwa ko wemerwa pe ubundi hari amavuta uhagararamo wahagarara wavuga warekura amavuta wasenga wahanuruti Imana imbwiye Imana ukumva ariko wavugana n'umuntu kubera ko hari ubufindo bwakozwe Yesu yaratubohoye yego atubohora ku byaha ariko karande ziradukurikirana abantu bajya bibeshya ku ijambo Paulo yandikiye aba Roma aravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu byose biba bihindutse bishya wahindutse mushya kuko wakijijwe ibyaha ariko amaraso wavukiyemo yaracyari yaya ibyo bakuvuzeho kakazu bamurikiyemo mama wawe mama wawe wewe wahindutse mushya ariko ntiwatandukanye na mama wawe wewe wahindutse mushya ariko ntiwatandukanye na so wanyu ejo uzajyayo bakugaburire ejo uzajyayo habaye ubukwe ejo bazagushyira mu mirimo yo mu gikoni zanya mu bwazo mwatetse hari ibyo bazivugiyeho kandi wariyeho wowe rero biragukurikirana wabyemera utabyemera nuza gusubira inyuma uraza kubona impamvu urugo rwe rubamo ibibazo uraza kubona impamvu watinze gushaka uraza kubona impamvu ucuruza bikanga uraza kubona impamvu wize ukaba utagira akazi hari imbaraga za karande ziwanyu bavuze ko nta kintu muzigera mugeraho byagenze bite rero maze kubimenya nanjye nasanze umukozi w'Imana yego muganiriza ibyo ari byo arambwira ngo nta kindi kizakuraho ibi bintu urumuri umunyamasengesho uri umukozi w'Imana kabiri nari narasizwe amavuta nararambitsweho ibiganza nitwa Revera Pasteur ke nasengewe naheshejwe umugisha wo wize inshingano narubaka 2011 warukira umusore nari nyiri umusore ariko biba ngombwa kuko nari babona ko ari ngombwa nyine ibyo bintu birankurikina arambwira ngo ni byiza kutanga ituro ryo kuvuguruza bya bintu byakozwe no kuvuga ngo bagira ibyo bakora hari ibyo batanze hari ibyo batanga bamurikira
satani cyangwa imana zabo izo mbaraga zabo yego yeah hanyuma rero igitambo gisengwa n'ikindi gitambo igicaniro kivuguruzwa n'ikindi gicaniro erega aha ni habarokore tuguye aho ngaho mvuga barokore bamwe mu ba Kristo mvuge ko ahari waba Kristo tuguye kuberako dufite abantu bagiye bavuka bagahabwa ishingano kubera umuryango bavukiyemo ise uyu munsi kuzabwira umwana wanjye ngo azaba pasteur unabimuhanuriye byaba ari bisanzwe kuko bizamukurikira byanze bikuvuka avuka mu batambyi agomba kuba mu batambyi kuba yaba umutambyi ni ibintu byoroshye biroroshye uvuka mu bacuruzi kuba yavama akaba umucuruzi ni ibintu madamu ni umucuruzi yego uzi impamvu iwabo ise yari umucuruzi mama we ni umucuruzi basaza be n'abacuruzi hanyuma rero nangi yo nkomoka ni muri uwo muryango w'abapasteri yego urumva kunkurikirana bifite iyo mvanga nugaruka rero uraza kumva cyakintu cyakaranze bya musanze turaganira arambira ngo sibyo ngiye kukubwira uraza kubyumva kubera ibintu nari maze igendwana nabyo yego bari urambiwe ndamubwira ni yego ndaza kubyumva arambira ngo hakenewe ko ugira icyo ukora mu nzu y'Imana yego kugira ngo uyu muvumo ukuve izi mbaraga z'uyu murozi zikuveho murumuna wanjye yarashatse uyu munsi abana be wa umuta abari kwiga secondaire mushiki wanjye muto turi bane twebwe ya nawe abana bari sigo bari secondaire mushiki wanjye wundi muto witwa bucura wiwacu abana imfura ye iri secondaire ariko abantu barumva ibi bintu ukuntu bikurikirana kandi bifite n'imbaraga n'uburemere yewe uyu munsi umwana wanjye mukuru aho Marie yes aho Marie kubimenya maze kubisenya nibwo nagiye nashaka umuhungu wanjye mukuru afite imyaka 6 kandi urabona imvi zamaze karande birasaba ko abantu bamenye ibi bintu kandi ntimubifate nk'ibintu bisanzwe ntabwo twicaye hano kugira ngo dushake views ahubwo twicaye hano kugira ngo tuganire icyabohora abana b'Imana usubiza amaso inyuma urebe impamvu ibintu biri kukuba ese koko ni umugabo wawe mubi umaze gushaka abagabo 3 abo mwaryamanye ntibagira umubare ese koko bose uyu mugabo niwe wakubereye mubi umaze gushaka abagore 4 wabuze numwe ese koko aba bagore nibo bakubereye babi cyangwa ni wa mwuka wo kwa papa wawe yashatse abagore 3-4 byanze bikunze hatabayeho gusenya uyu mwuka habira gukurikirana mama wawe mvuge ku bantu basambana uretse ko tuzabikoraho ikindi kiganiro ni part 1 tuzakomeza yes, tugende tuzabikora ikindi kiganiro yego uyu munsi umuntu muhuye mukaryamana cyangwa mugasambana tubivuge imbwa mu mazina yazo afite abadayimoni bamurimo byanze bikunze kuko mwahuje amaraso kimwe cyakabiri cyaba abadayimoni bamurimo uraza kubashyikira nawe kimwe cyakabiri cy'abadayimoni bawe bakurimo nawe araza kubashyikira ejo nuhura na nyira ntuze nanone mu akaguhereza nabwo azagukubitaho kimwe cyakabiri nawe umuhe kimwe cyakabiri umunsi uzashaka hatabayeho gusenya za mbaraga ngo utandukane nazo uzaryamana n'umugabo wawe kukura mwemerewe ariko abagutereta ntibazabura nuryamana niyo mpamvu abantu bikinisha kumva umuntu w'umugore ntahagijwe n'umugabo kandi suko umugabo atari umukozi ariko kubera izi mbaraga yagenda agaburamo agenda yakira zimutera kwikinisha kumugabo namuhaza umugore ntamuhaza
mushumba rero wenda tugana ku musozo wenda y'iki gice cya mbere cy'uko gusenya no kumenya imikorere ya karande n'uburyo umuntu yabohoka iki ni gice cya mbere turarikira abantu kuza kurikira ibindi bice bizakurikiraho ugenda udufasha ni gute umuntu yabasha kubibohokaho bisaba ibintu bibiri yego icya mbere no kwihana yego kwihana icya kabiri no kubona umuntu wasigiwe gukura gusenya ibintu abantu twese turasenga yego abantu twese tuvuga imana ariko impano z'imana muri twe ziratandukanye yego bibiri ravuga ngo nuko bamwe bahabwa kuba abahanuzi yego abandi bahabwa gukora igukora ibitangaza bisaba kumenya uyu muntu wasigiwe gukora iki kabiri nubwo abantu babyanga batabyumva babirwanya ni mu Rwanda ni naho nabonye abantu bo mu Rwanda dufite ikibazo ibihugu nanyuzemo mu Rwanda niho nabonye bafite ikibazo gikomeye ariko natwe niho turi niho tujya iyo urebye ibiri kutubaho niho tujya kabiri muri uku gusengerwa habaho ikivuguruza bya bintu byakozwa hari ibyo yatanze yego wanyumvise neza yego uyu muntu aragufite rero reka nifashishe bibiliya ni yanjye yego umuntu twayiguze nubwo twahurira mu mugi nitwaye kubera ko ni yanjye ni yawe ntabwo azigera yinyambura namuhaye ikiguzi yego nayitura hasi nayishyira mu modoka nayikandagiraho bibiliya ni yanjye warayiguriye namuhaye ikiguzi cyayo niko n'uyu muntu bakoreye ibi bintu ameze yego umuntu wamufashe umuntu wamuziritse umuntu wamuroze umuntu wamutanze w'igitambo ya nuwe amukoreshereza igihe ashaka bisaba ko rero haboneka ikivuguruza bya bintu byatanzwe bakabisenya ugasengerwa ariko hakaboneka nituro ryo kuvuguruza cya kintu cyakozwe yego tugiri kwituro rikaba ari ryo dusoreza umuntu ashobora kuvuga bati se ituro kandi riragarutse ituro ubundi riba rigomba kuba ringana iki kuko abantu babivuga bitandukanye ari naho hahera abantu badashaka kubyumva no kubyakira akavuga ati zana miliyoni magana atatu zana ibihumbi ijana zana ibihumbi magana ane naho ngaho bihera abantu ntibabyumve ahubwo bagahita babishakira inyito naba esikoro nabateka mutwe barashaka kuturya akacu ni iringana gute Jerry yego kwa muganga kwa muganga aho tujye yego umurwayi ni wowe ufite ububabare bwiwe wanyumvise neza ndakumva abantu gutukana ntago wababuza abantu kandi uraza kubona commentaire yego abantu kuvuga ntago wababuza kandi koko ururimi rubyibushywa no kuvuga yego ariko umuntu ufite ikibazo umuntu urwaye umuntu wumvise ukuri wubuge arakwishakira yego wanyumvise neza ndakumvise hanyuma uyu muntu nawe basanze ntukwiriye gushyiraho ibiciro yego kuko uyu muntu ushobora kumubwira iyo miliyoni atarayifata ushobora kumubwira ibyo bihumbi ijana atarabibona abana batanariye tega amatwi abantu ubumve yego niyo mpamvu unsanze hano niriwe nicaye hano yego. Uyu munsi wo kuwa gatatu ubu ndi nawe ugize uwo kwakira abantu hano abantu bakaza tukaganira bankabumva hanyuma abo mfasha nk'abafasha ariko ntekereza ko nta muntu waza kunuka nge ndabizi ko nta muntu waza kunuka abo tumaze guhura abo tubonanye abo dusenganye bazi imbaraga z'aya mavuta yego numva umuntu nagusanga uzamworohereze umuganirize umwumve yego kuko ashobora no kuza
adafite icyo afite wowe ugakora mu mufuka igikenewe ni kiva mu biganza bye ukamubwira ati tangira ituro ndariguhaye ngiyewe ndakusubwo ndabivuga ngo iki ndakwigwatirije yego kugira ibyo bagukoreyeho bisenyuke nabyo birakunda yego yego reka ngushimire mushumba kuri ubu busobanuro uduhaye ndatekereza neza uwumva unafite ikibazo abayumvise buriya si ngombwa kubatotesha amagambo biba byumvikanye reka udusabire umugisha n'imbaraga kugira ngo iri jambo twumvise ribashe kubohora abantu mu matwi babashe gukurikiza neza nk'uko ijambo ry'Imana ribitegeka hari umuntu ushobora kudukenera yego nimero yanjye ni 07 8 29 83 4 8 07 8 29 83 4 8 Mana tuguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu reka abantu bumva ya magambo bumva iki kiganiro kibabohore kandi kibakure ku rwego kibageze ku rundi mu izina rya Yesu amen amen